Ndabashimira ko munteze amatwi. Umukino wa rupaca n'amazi ya teke ugeze mu minota y'inyongera ku mbuga nkoranyambaga. Mumbeshe. Mbere y'uko hasigaye iminsi 2 gusa ngo abakinisha amaguru bajye mu kibuga, abakinisha umunwa bo bageze mu minota y'inyongera. Bamwe bati wagutsinze ntaho yagiye, abandi bati burya si buno kandi akamenyero kayirazamo. Abareba baheruka igikombe mbere ya korona ngo barahiriye kwihorera kuri mukeba. Rayon Sport imaze imyaka 2 itega akabuno APR igakubitaho udukoni dutatu cyangwa tune. Kuri iyi nshuro ngo bizeye amakabutura bambaye, ngo inkoni zizakubita ku makabutura ariko ntizizagera ku kibuno. Umunyezamu wa APR wa gatatu, Ruhamya Nkiko Iva, ati ni ibisanzwe, Rayon Sport izarya bitatu cyangwa bine. Abareba bahise bamwataka bati ariko zihunguye ivumbi, bati abagabo baravuga nazo zikavuga. Abafana ba APR bo baragira abafana ba Rayon Sport inama yo kuzaza kureba umupira bariye, kubera ko ngo ushobora kuzaza kureba match utariye ugatsindwa, wagera mu rugo ukabitamo imyuna. Abanyamakuru baturebye ukuntu umupira ku mbuga nkoranyambaga uri gutambazwa, ntiwatekereza ko bazagera mu kibuga bagakina umwumbati. APR ifite ibitego 7 mu mikino 2 yakinnye na Rayon Sport, ngo irashaka gushyiraho ibindi nka bitatu ikagira 10, mu gihe Rayon Sport idafite n'ingingo n'imwe iyirengera, ngo bisunze ingingo za hari ingingo nazo zisa nk'izabaye iz'imisigati. Rayon Sport isanzwe iburira amahoro mu mahoro, hahwihwiswa amagambo y'uko ngo yashakaga kwimura umukino ikawuvana mu mahoro bakawujyana mu Apere, ariko ntibyabakundiye. Abareba bakimara kubona affiche bakabona ko umukino uzabera muri Stade Amahoro, bamwe batangiye kuvuga ngo baratunaniza.